igihugu cyanyu bagiheruka kuvuka mwese ni Sudani y'Abajepfo mu 2011 naho giheruka gupfa kikavaho mu mvururu ni Yugoslavia mu 1992 kurangira ku igihugu bigenda bite naho kuvuka kwacyo byo bikagenda bite mu kiganiro inzira y'ibihe tugiye kugaruka ku mateka y'irangira ryo gihugu cya Yugoslavia mu mvururu zihambaye zari zishingiye ku moko kimwe n'ingaruka z'intambara y'ubutita yarangiraga hafi kimwe n'abantu bwabo niko n'imibereho y'ibihugu nabyihindagurika rimwe na rimwe mu buryo butangaje ni nuko ibihugu bimwe bibaho mu mvururu zikomeye zimara igihe ibindi bikabaha amahoro hafi igihe cyose n'ubundi kimwe n'ubuzima bw'abantu bwabo ibihugu bishya cyangwa ibiba bivutse vuba bishingwa kenshi mu butwari n'umurava bidasanzwe bikigenga kiba ari ikintu kidasanzwe kuko nta butaka na buto butagira igihugu bubarizwaho ku isi ngo abariho bishingwa biba byarahoze ari intara cyangwa ibice by'ibihugu bisanzweho kandi nta na rimwe ibyo byoroha ngo abatuye igice runaka bumvikane na leta ko bagiye kwigenga ubwo bihite byemerwa uko ntabwo bibaho nyamara byonyine kuva mu myaka y'igihumbi 1990 ni vuba aha aho honyine mu isi havutse ibihugu bine bishya Republika ya Czech na Slovakia mu 1993 Eritrea mu 1993 Palau mu 1994 naho mu myaka yo kuva mu 2000 havutse ibihugu bitanu mu isi birimo Timor Leste mu 2002 Montenegro na Serbia bihinduka ibihugu mu 2006 hashingwa igihugu cya Kosovo mu 2008 ndetse n'icya Sudani yepfo mu 2011 ni ibihugu 9 bitararenze imyaka 30 bibayeho bimwe muri ebi nibwo biri kuzuza imyaka 10 yonyine bishinzwe uko ibihugu bivuka rero niko rimwe na rimwe binasaza bikavaho cyangwa se ntibinasaze bikinanirwa gukomeza kuba hari ibihugu ntibibishobokere bikamirwa ahubwo n'ibindi bigahinduka intara zabyo kuko byo biba bitagishoboye kwigenga nuko imyaka 100 y'ikinyejana cya 20 yahitanye ibihugu 9 nabyo bivaho ibyo birimo nka Mauritanie neutre yari igihugu mu gihe cy'imyaka 104 kuva mu 1816 kugera mu 1920 icyo ni igihugu kitakibaho ibice binini ubu ngubu ni mu Bubiligi hariho kandi Republika ya Salo yashinzwe na Mussolini imbere mu Butaliyano ni igihugu kitarengeje imyaka 2 kitarangiye kuva mu 1943 kugera mu 1945 ni Republika yahise irangira Tibet nayo yari igihugu kigenga kuva mu 1912 kugera mu 1951 Ubushinwa bwaje kuyikoloniza mu 1951 maze abanyatibet barigumura bibaviramo guhita batakaza ubwigenge mu 1959 ako kanya Ubushinwa buhindura Tibet intara yabwo United Arab Republic UAR Republika yunze ubumwe y'Abarabu yabayeho kuva mu 1958 kugera mu 1971 ahanini byari ukwihuza kwa Misiri na Siriya ngo babashe guhangana na Isiraheli ni Republika byagoye cyane ko yakomeza kubaho cyane ko ibyari ibihugu bibiri byari biyigize bidafite naho bisangira imipaka mu myaka 3 yakurikiyeho Siriya yabivuyemo ariko Misiri ikomeza kwitwa Republika yunze ubumwe y'Abarabu mu gihe kindi imyaka 10 iri yonyine kugeza mu 1971 Sikim nayo yari igihugu kwacyo mu gihe cy'imyaka 329 kuva mu 1642 kugera mu 1975 ubwo ubuhindi bwa kigaruriraga kigahinduka intara yabwo ya 22 Ceylon mu gihe cy'imyaka 267 cyari igihugu kuva mu 1505 kugera mu 1972 ibaye Sri Lanka mu mpinduka nyinshi zabayeho Czechoslovakia nayo ni igihugu cyarangiye mu 1993 nyuma y'imyaka 75 kibayeho ibice byari bikigize ubwacyo byari yumvikaniye mu mahoro bihindukamo ibihugu bibiri byigenga Slovakia na Republika ya Czech ubudage bw'uburasirazuba nabwo bwabaye igihugu kirigenga mu gihe cy'imyaka isaga 40 kuva mu 1949 kugera mu 1990 cyarangiranye n'ihirima ry'urukuta rwa Berlin nk'ikimenyetso cyo kurangira kw'intambara y'ubutita Yugoslavia iri mu bihugu bya nyuma biheruka kurangira mwese bikavaho yanarangiye mu mvururu zikomeye irasenyuka ntikibaho nk'igihugu nyuma yo kumara imyaka 74 kiriho kuva mu 1918 kugera mu 1992 byagenze bitenga iki gihugu cya Yugoslavia gisenyuke Burundu niyo ngingo ngari twahari iki kiganiro mu gihe kinini iki kinyejana cya 20 hariho Yugoslavia ikaba igihugu mu burasirazuba bw'amajyepfo y'Uburayi
nyamara ubu aho Yugoslavia yabarizwaga n'ubutaka uyu munsi bushinzeho ibihugu bitandatu byigenga n'intara imwe itarabasha kwigenga. Mbere yo kureba uko Yugoslavia yarangiye, reka duhere gato kuko yatangiye ibaho igashingwa nk'igihugu. Ibyo bisaba gusubira inyuma mu 1918 n'uburyo intambara ya mbere y'isi yarangiyemo. Yugoslavia yabanje gushingwa ari ihuriro ry'ubutaka bwahoze bushinzeho ubwami bwa Serbia, ubwa Montenegro n'ikindi gice cyahoze ku bwami bw'abami bwakomotse ku kwihuriza hamwe kw'inzu z'ubwami bwa Autrichia na Hongria. Yugoslavia yabanje kwitwa ubwami bw'abaserbe, abakroate n'abaslovene. Yari inyito ndende cyane bahitamo ahubwo kuhita ubwami bwa Yugoslavia. Byabaye aho kugera mu 1941 ubwo ibi bice byigarurirwaga n'ubudage bw'abanazi n'abafashiste b'abataliyano bari bafatanije. Bahashinga noneho ubutegetsi bwari bujyanye n'amahame yabo. Ibyo ubwami bwa Yugoslavia by'ubwo ngubwo byari birangiriye aho. Mu 1945 intambara y'isi yari irangiye abadage batsinzwe. Noneho Yugoslavia isubizwaho ariko nk'igihugu noneho kiyobowe na leta ya gisosialiste, kikabihurira ahubwo ry'izindi republike sheshatu: Slovenia, Croatia, Bosnia na Herzegovine, Serbia, Montenegro na Macedonia. Yugoslavia nyuma yo kubarizwa ku ruhande rwa Joseph Stalin n'ubumwe bw'abasovieti, ni igihugu cyahise cyifata, nticyagira uruhande noneho kibogamiraho mu ntambara y'ubutita. Ndetse Yugoslavia ibyo byo kutagira uruhande ibogamiraho yabishyize ku rundi rwego kugeza ibaye kimwe mu bihugu byaje imbere cyane y'ibindi mu gushinga inkubiri yiswe Mouvement de Non-Aligné. Yahuriyemo ibihugu 120 bose banze kugira uruhande babogamiraho muri uko guhangana kwari hagati y'Abanyamerika n'Abarusiya b'abasovieti muri ibyo bihe. Aho Yugoslavia ku ruhando mpuzamahanga yari igihugu gifite ijambo kandi cyubashywe, nyamara bidateye kabiri cyaguye mu ntijyane zishingiye ku moko, ibintu biradogera kugeza igihugu gisenyutse Burundu ntikikibaho. Byatangiye hariho abategetsi b'ibihangange batavugirwaga amaha muri Yugoslavia nka perezida wabo wa mbere Joseph Broz Tito, bakunze kwita Marshal Tito. Icyo gihe ibyo kwivumba gatanya gutyo mu mvururu zishingiye ku moko ntabwo byari gushoboka, kuko Marshal Tito yarashyize imbere cyane politiki z'ubumwe n'ubuvandimwe hagati y'Abanyayugoslavia, ubwo bari mu benshi bakomezaga n'ubundi kwiyumvamo cyane nk'ababarizwa muri kimwe mu bice bitandatu byari byarahurijwe hamwe muri Yugoslavia imwe. Ibyo Marshal Tito yahanganye nabyo ngo babireke, abatabyumva hagakoreshwa ingufu kugeza byumvikanye neza mu gihe cy'ubutegetsi bwe. Marshal Tito aho ni nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, ubwo yagiraga ati Yugoslavia igomba kuba ishyanga ritisukirwa, igihugu cy'imbaraga n'ubushobozi butakigira umuhigo woroshye kuwagerageza kutwiga bizu ari we wese. Yugoslavia itera imbere kandi ifite ijambo mu ruhando rw'andi mahanga. Nibyo yagarukagaho, nyamara igihugu yavugaga rityo bisa naho ari we wabibonaga rityo wenyine, kandi afite n'ubushobozi ku rundi ruhande rwo kubiharanira koko. Kuko ku Banyayugoslavia benshi muri rusange ubwo buvandimwe yaharaniraga rityo ubumwe n'amahoro, bisa n'ibyo ubwe yari arindishije imbunda, ingufu n'igitsure. Kuko ku bandi benshi urupfu rwe mu 1980 ari narwo rwahise rubitangiriro ryo gusenyuka Burundu no kuvaho kw'igihugu cya Yugoslavia. Zimwe muri republike sheshatu zari zarahurijwe hamwe ari intara muri Yugoslavia, zimwe zatangiye gusa n'izigumbura zishaka kwigenga no kwibera ibihugu kwabyo. Abaturage batangira kwisanga mu moko y'abatandukanye n'abavuga indimi zimwe barushaho kwegerana no kwitandukanya n'abasigaye, maze hiyongeraho no gutakaza ubukana no kugwa kw'amahame ya gikomunisti mwese. Byose bihinduka bibi cyane ku gihugu nka Yugoslavia cyari cyarashinzwe mu mahame nk'ayo. Ibyo byombi byahurijwe hamwe maze haduka intambara ziswe za Yugoslavia no gusenyuka kw'icyo gihugu kwari hafi aho. Icyo gihe ubutegetsi bwo bwari mu maboko y'ihuriro ry'amashyaka umunani ya gikomunisti yarahagarariye buri republiki imwe muri izi sheshatu zari zigize Yugoslavia, kongeraho ndabiri y'intara ebyiri za Serbia zigengaga, Vojvodine na Kosovo. Slobodan Milosevic aho hari muri kongere yaguye y'ihuriro ry'ayo mashyaka yose ya gikomunisti yarafite ubutegetsi, yanengaga cyane ubutegetsi bwariho muri Yugoslavia ihuriweho, avuga ko buganisha igihugu hamahanga yo mu burengerazuba bw'isi agishaka, kandi ngo ko butumva ko abanyayugoslavia bifuza kubaho. Ntabwo byatinze mu 1986 ubu Slobodan Milosevic niwe wahise aba umuyobozi w'abaserbe. Ubwe kimwe n'abari bamushyigikiye ntabwo bifuzaga ko Serbia ibarizwamo izindi ntara zigenga nka Kosovo na Vojvodine. Bikaba mu gihe kandi ubutegetsi buhuriweho bwa Yugoslavia mu buryo bwa politiki busa naho bwari bwaratakaje ijambo muri Serbia. Slobodan Milosevic yagize ubuhangange bukomeye muri ibyo bice,
maze abari bamushyigikiye bavanaho inzego zose z'ubuyobozi zariho muri Kosovo, Vojvodine na Montenegro zisimbuzwa abari bamushyigikiye. Ibyo byari bisobanuye ko muri Yugoslavia yari iyobowe n'ihuriro ry'amashyaka umunani ya gikomunisti, ane yose yaramaze kubarizwa mu biganza bya Milosevic, kuko yari afite Serbia, Kosovo, Vojvodine na Montenegro mu biganza bye. Ibindi bice byari bisigaye muri Yugoslavia, cyane cyane nka Slovenia, byamaganye cyane ibikorwa bye, maze mu 1989 ubwigenge bucagase Kosovo yari ifite buvanwaho. N'intara yari ituwe icyo gihe n'abo mu bwoko bw'Abanyalbania ku kigero cya 80%, abaserbe bo bahabarizwaga ari bake cyane. Abanyalbania bahise bigumura bikomeye batumva ko bari bamaze gutakaza ubwigenge nk'ubwo bahoranye. Muri Kosovo hahise haduka imyigaragambyo ikomeye n'imirimo irahagarara mu gihe kinini. Muri kongere yakurikiyeho y'ihuriro rya gikomunisti ryari riyoboye Yugoslavia, abaserbe n'abaslovene bateye hejuru mu buryo bw'ingingo ebyiri zihabanye mu mitegekere y'igihugu. Ku ruhande rumwe, abanyasloveniya basabaga ko repubulika esheshatu zari zigize Yugoslavia zihabwa ubundi burenganzira bwisumbuyeho n'ubwigenge runaka bwo kwikurikiranira ubwazi ibibazo biziberamo, kuko ngo ubutegetsi buhuriweho bwo bwagaragazaga intege nke cyane kuri iyi ngingo. Naho ku rundi ruhande, ahubwo abanyaserbia batoya igikenewe ni ugushyira ingufu muri politiki z'ubumwe bw'abaturage no kubegereza ubutegetsi. Iyo ni nayo nama ya nyuma yari ibayeho iricyo ihurije hamwe amashyaka ya gikomunisti n'ibice byari bigize Yugoslavia. Abanyasloveniya bahise bayisohokamo bivumbuye barigendera, bakurikirwa n'abanyakroatia n'abanyamasedonia. Iryo huriro ry'ayo mashyaka ryahise risenyuka, hashingwa noneho politiki nshya y'amashyaka menshi, abari nayikorwamo amatora mu gihugu hose muri izo repubulika esheshatu zari zihuriye muri Yugoslavia. N'ubwa mbere amatora ateye aricyo yarabayeho. Ku ruhande rwa Croatia, ishyaka rishya ryari rimaze gushingwa Democratic Union niryo ryegukanye intsinzi, maze Franjo Tudjman aba perezida wa mbere wa Croatia yahise itangaza ubwigenge bwayo mu bihe bike byakurikiyeho. Uretse abaturage b'Abakroate bahabarizwaga, hari hatuye n'abaserbe bari biganje cyane hafi y'imipaka ya Bosnia, abo bakaba batarashimishijwe n'ubwo bwigenge bwa Croatia, kuko bibukaga cyane ko mu myaka yabanje ubwo Croatia yari igihugu kigengaga. Icyo gihe yagiye ku ruhande rw'abanazi, abanyakroatia benshi bakagira n'uruhare mu bwicanyi bwibasiye abaserbe. Abaserbe bo muri Croatia bashyigikiwe cyane n'ubutegetsi bwa Yugoslavia, maze rimwe mu 1990 mu mujyi wa Knin bafunga amayira yose yerekezaga muri Croatia. Ubutegetsi buhagurutse akajugujugu z'intambara ngo zijye gusenyuka kwigumbura kwabo, ariko ingabo za Yugoslavia yari bashyigikiye nazo zihagurutse indege z'intambara barahahurira. Ibyo biburizwamo, intambara yeruye muri Yugoslavia yari irimo itutumba. Leta ya Yugoslavia nayo itaranyuzwe no kwigenga kwa Croatia, yahaye inyeshyamba z'abaserbe imbunda barwana n'ingabo za Croatia. Icyo gihe bashinga imitwe itatu y'abarwanyi banigarurira imijyi myinshi, abaharaniraga komeka ibice byose bagombaga kwigarurira kuri Serbia bakava kuri Croatia. Mu buryo bweruye, noneho tariki 25 z'ukwa gatandatu 1991, Slovenia na Croatia batangaje ubwigenge bwabo batandukana na Yugoslavia byeruye. Ubwo n'ubundi intambara zo zari zaratangiye, ariko hanini zikiri mu bice bya Croatia hagati y'abaserbe n'abakroate. Mu minsi ibiri yonyine yakurikiyeho, hahise hatangira noneho intambara yiswe y'iminsi 10 hagati ya Yugoslavia yageragezaga kubuza Slovenia kwigenga na Slovenia yabishakaga. Umuryango w'Uburayi wagiye hagati, maze Slovenia, Croatia na Yugoslavia basinyana amasezerano y'agahenge no kuba bahagaritse imirwano bakumvikana mu biganiro. Yugoslavia yari isigaranye repubulika eshatu igifite n'ingufu n'ubushobozi byose byo kwigarurira nanone Slovenia, ariko Serbia irabyanga, kuko aho ngaho muri Slovenia nta baserbe bahabarizwaga bitandukanye no muri Croatia. Kuba Slovenia yakwigenga ikava kuri Yugoslavia byo ntacyo byari bibabwiye, ahubwo abanyaserbia n'ingabo za Yugoslavia noneho berekeje ingufu zose z'intambara kuri Croatia, bafatanya n'abaserbe baho bigarurira ibindi bice binini cyane bya Croatia. Abayobozi ba repubulika esheshatu zari zigize Yugoslavia bahise bahamagazwa irahe mu buhuza nanone bw'umuryango w'Uburayi ngo bagerageze kumvikana. Perezida wa Croatia Franjo Tudjman ati, dufite uburenganzira bwose busesuye bwo kwiyobora no kwiganisha aho dushaka nk'abakroate, ibyo nta wabiduhakanira mu ngesi ngo tuzabyumvikaneho. Slobodan Milosevic wa Serbia na wati, twumvikane rero, niba mufite uburenganzira bwo kwigenga mubyumve noneho namwe ubwo ko mukwiye kureka n'abaserbe bo muri Croatia ibice batuye bakabyigenga huko babyumva, abanashaka bikabarizwa kuri Serbia nk'uko bakomeje kugaragaza ko ariko babyifuza. Zombi zari ingingo zirimo ibitekerezo bikomeye ariko zigoye nanone kuba zabonerwa ibisubizo. Nyamara umwongereza Peter Carrington wari uyoboye ubuhuza icyo gihe yabajije Milosevic ati, se Milosevic, nkubaze, wowe ubwo urumva ubwigenge bwa Croatia bukwiye kugenwa n'uburenganzira bw'abaserbe hanze ya Serbia?
yatunguwe no kubona Slobodan Milosevic amureba mu maso akamusubiza mu magambo make byihuse ati yego nuko bikwiye kugenda nyine. Muri ibyo biganiro habaye ikibazo kimwe, Republika zose zari zigize Yugoslavia zagombaga kwigenga, ibyo bikaba ibintu Milosevic ubwo atigeza kuzwa na rimwe kuko nubwo yarashyize imbere cyane inyugu za Serbia n'Abaserbe aho babarizwaga hose. Ku rundi ruhande ntabwo yigeze yifuza na rimwe ko Yugoslavia nayisenyuka. Ibyo byasabye ko bakora amatora kuri iyi ngingo uko bari batandatu bemeza ko amajwi atanu naboneka ubwo Yugoslavia isenyuka buri gihugu kikigenga. Milosevic ibyo yaje kubyemera kuko yari yizeye perezida wa Montenegro bari ku ruhande rumwe, akumva bombi uko ari babiri bari bahagije ngo ayo majwi atanu ntaboneke koko. Icyo atamenya ku kanya nuko perezida wa Montenegro bari barangije kumugambanya bamusezeranya ubufasha n'inkunga y'agatangaza izateza imbere Montenegro yigenga, maze n'abatora ko republika zose zigenga Yugoslavia ikavaho. Aho Milosevic yaratunguwe aranubirwa, ariko ku rundi ruhande yari agifite ubuhangange bwatumye abibonera igisubizo. Yahise akanga bikomeye perezida wa Montenegro amubwira ko yandika ko kanya indi bari ihindura icyemezo cye bitaba iby'agatabwa muri yombi nk'umugambanyi kuri leta ya Yugoslavia. Ubwoba bwaramutashye nawe abari ko abigenza uwo mugambo hagari kutyo. Uko byari bimeze kose ariko ntabwo byari bihagije ngo Yugoslavia ikomeze kubaho. Ku rundi ruhande haciye iminsi mike gusa noneho Macedonia bari itangaza ubwigenge bwayo biciye muri kamarampaka ya Rubanda. Macedonia yo yatandukanye na Yugoslavia mu mahoro nta ntambara zibayeho. Icyo gihe muri ze shesha tuzose niyo republika yonyine yavuye muri Yugoslavia nta guhangana cyangwa imirwano bibayeho. Intambara yo yarakomeje ku rundi ruhande hagati y'Abaserbe bashyigikiwe n'ingabo za Yugoslavia n'Abakroate baharaniraga kugumana ubwigenge bwabo, nubwo muri izo ntambara bari bamaze gutakaza kimwe cya gatatu cy'ubutaka bwabo bwose. Ariko byageze mu 1992 hasinywa noneho amasezerano y'amahoro. Aho muri Yugoslavia noneho intambara irengeje iyo ngiyo y'ubukana yahise yerekezwa mu bice bya Bosnia na Herzegovine. Ibya Yugoslavia byahise bihinduka ihurizo ridasanzwe. Ibyo byo byari ibice byabarizwagamo abanyabosnia b'abayisilamu, abaserbe n'abakroate. Abaserbe baho bahise bahagasopa ubutegetsi bwa Bosnia bati ibyo kwigenga bubifashe hasi ntabwo tuzabyemera. Nyamara mu kwa kabiri mu 1992 haba kamarampaka muri Bosnia Herzegovine, abakroate bahabarizwaga ku bwinshi batora kwigenga mu gihe abaserbe bari bake batoye oya. Umunsi umwe wonyine wakurikiyeho imvururu zidasanzwe zaradutse muri Bosnia, abanyabosnia bari nyamwinshi aho ngaho bagaba ibitero ku baserbe bari bake, ariko bene wabo nabo mu bice byose kuva muri Croatia na Serbia baza kubatabara muri Bosnia bigarurira n'umurwa mukuru Sarajevo kimwe n'ibindi bice binini bya Bosnia banahatangaza ahubwo ko bahashinze Republika ya Bugindi yigenga bihariyeho. Byarushijeho gukomera cyane bya Yugoslavia bidatinze ariko tariki 27 z'ukwa kane mu 1992. Icyo gihugu cyari cyariswe ihuriro rya Republika za Gisosiyalisti rya Yugoslavia kiba kirangiriyeho, ariko hatorwa irindi tegeko nshinga rishya izina ntiryavaho, ahubwo noneho hashingwa Republika ihuriweho ya Yugoslavia irimo Serbia na Montenegro bonyine. Izindi Republika enye zijyukwazo zirigenga. Umuryango w'abibumbye icyo gihugu gishya Serbia na Montenegro bari bahuriyeho waragihakanye wanga ko gikomereza no kubunyamuryango bwahoranywe na Yugoslavia ya mbere bose bakiri kumwe. Abaserbe bakomeje intambara muri Bosnia abagera no mu bice by'abanyabosnia b'abayisilamu hafi cyane n'imipaka ya Serbia, ariko naho bongera kugaba ibitero bikomeye kuri Sarajevo yahindutse umujyi wabereyemo intambara y'imyaka ine yose. Ku nshuro ya mbere abaserbe n'abakroate muri Bosnia bashyize hamwe barwanya abanyabosnia, ariko abakroate bakagambirira komeka ibice bigaruriye kuri Croatia, mu gihe kurundi ruhande ari uko abaserbe nabo bashakaga ko ibice byose bigaruriye muri Bosnia bishyirwa kuri Serbia, Bosnia yo yashaka ikavaho. Abakroate muri Bosnia nabo bahise bashinga Republika yihariye. Mu kwa gatanu mu 1993 umuryango w'abibumbye wohereje intumwa za gisirikare ngo zijye kugenzura ibyaberaga mu bice bya Srebrenica byari mu bwicanyi bwakorerwaga abanyabosnia b'abayisilamu. Bahageze abo baturage babatabaza babahungiraho ku bwinshi bataka bati nimudusiga ahangaha baratumara nta n'umwe uzasigara muri twe, basobanura ibyahaberaga byose bati nimuturinde baratabaza. Srebrenica ubwo hari hanazungurutswe n'abarwanyi b'abaserbe. Izo ntumwa zalo n'ubwazo n'ubwo ryari tsinda rito zahise zinyuranya ko kanya n'amabwiriza yose zari zarahawe, zinatangaza ko uwo mujyi ugiye mu maboko y'ubugenzuzi bwazo ngo zirinde aba baturage b'abayisilamu b'abanyabosnia. Mu minsi yakurikiyeho kuko umuryango w'abibumbye wahise wemeza ko ibice byose by'abayisilamu muri Bosnia bigenzurwa nawo kandi bitagomba kuberamo imirwano iyo ariyo yose. Hahise hategurwa noneho undi mugambi wo kumvikanisha abari bahanganye muri Bosnia babagabanya ibice 10 by'ubutaka bw'iki gihugu. Intare eshatu ngo zihinduke iz'abanyabosnia, eshatu iz'abaserbe.
izindi eshatu zikabiza abakroate n'umurwa mukuru Sarajevo uhuriweho. Ariko abaserbe b'abanyabosnia barabyanga, yewe na perezida wa Serbia Slobodan Milosevic banga kumwumva nawe, kuko ngo byasobanuraga ko bari bagiye gutakaza kimwe cya gatatu cy'ubutaka bwose bwa Bosnia bari bararangije kwigarurira, babaye ibamba. Abanyabosnia n'abakroate bo basinyana amasezerano i Washington binumvikanwaho ko abanyakroatia bakora ibishoboka byose, ibitero byose byibasiraga abanyabosnia b'abayisilamu bigahagarikwa. Barabyemeye nabo kuko bijejwe inkunga yo kubafasha kwigarurira ubutaka bw'aba baserbe bafashe babifashijwemo na Serbia n'ingabo za Yugoslavia. Abaserbe muri Bosnia mu kwa kabiri mu 1992 bo bahise bagaba ibitero kuri Sarajevo, ibisasi icyo gihe bihitana abasivile 68 bari mu isoko. Ako kanya umuryango wa OTAN wahisubizamo ubaha iminsi 10 yonyine ngo babe bavanye ibirindiro byabo byose mu nkengero za Sarajevo, nabo bihagararaho barabyanga. Ahubwo bagaba ibindi bitero bikomeye ku bitaro byari birinzwe n'ingabo za Loni muri ibyo bice, maze OTAN nayo basukaho ibibombe by'indege z'intambara. Abo baserbe muri Bosnia nabo bahise bihimura bafata bugwate abakozi 150 ba Loni. Abari nabwo bahitamo kugaba ibindi bitero bihambaye noneho byavuye mu bwicanyi abandi batavuze kwita genocide ku bayisilamu b'abanyabosnia muri Srebrenica. Bongera nanone kugaba ibindi kuri Sarajevo bahitana abasivili 37. Abaserbe nabo kuri inshuro bari barenze umurongo utukura. Mu nsinzi zose za gisirikare bari bafite muri izo ntambara, aho bari bikozeho kuko noneho OTAN nayo yahise bahagurukira nyabyo mu kugerageza kubarengera. Perezida wa Serbia Milosevic yasabye kujya mu cyuho ngo aganire n'abanyamerika, ariko abaserbe muri Bosnia baramunanira bati nawe uceceke kugumane Serbia yawe, aha twe ntituzahava. Nyamara hakurya muri Croatia ubwo ubutegetsi nabwo bwari bumaze kwisuganya bwarabonye n'ubufasha bw'abanyamerika, maze nabo bahagurukira abaserbe ngo bisubize ubutaka bwa Croatia bari barigaruriye babifashijwemo na Yugoslavia na Serbia. Hagati y'ukwa gatanu n'ukwa munani mu 1995 aba baserbe barashushubikanwaga noneho mu bice hafi ya byose by'ahahoze Yugoslavia. Ku bwinshi bahinduka impunzi mu bice bitandukanye hose mu mijyi n'ibyaro bari basanzwe batuyemo mu myaka ibarirwa mu binyejana. Byinshi biratwikwa ngo ntibazanahagaruke bagende bose basange Slobodan Milosevic muri Serbia abariho batura. Abakroate noneho nabo barahindukiye bifatanya n'abanyabosnia birukana abaserbe bahungira muri Serbia na Montenegro, nta handi bari basigaranye ho kwerekeza. Abanyamerika nanone babigiyemo, hasinywa amasezerano y'amahoro maze Bosnia Herzegovine gumaho. N'amasezerano nayo yarashyize iherezo ku ntambara zo muri Yugoslavia. Yugoslavia nayo yarivuyeho nk'igihugu kuko republika zose zari ziyigize zari zigenze, ariko ntiyahagaritse imvururu n'ubushyamirane. Ibyo byarakomeje muri za 90 n'ubundi ndi ntambara yaradutse hagati y'abanyalbania noneho n'abaserbe muri Kosovo. Aha abanyalbania bashakaga ubwigenge bw'i Kosovo babigeraho n'ubundi abaserbe baraneshwa. Kosovo irigenga nayo mu 2008 babifashijwemo na OTAN. Mu 2002 nyuma yo guhirika Slobodan Milosevic ku butegetsi, Serbia na Montenegro nabo bakomeje kwangirwa kubarizwa muri Loni nk'igihugu kimwe cyasigaye ari nkaho ari cyo Yugoslavia. Mu 2003 ibihugu byombi byiyita ukundi ngo leta y'ubumwe bwa Serbia na Montenegro. Ibya Yugoslavia nabo noneho babifasha hasi. Ibyo ariko nabyo byamaze imyaka itatu yonyine, kuko mu 2006 muri kamarampaka y'ubwigenge Montenegro nayo yahise ijya ukwayo na Serbia ukwayo. Yugoslavia ni igihugu cyarangiye nabi cyane mu ntambara nyinshi zishingiye ku moko n'ibice abari bagihuriyeho biyumvagamo kuruta kuba abanyayugoslavia. Habereye bumwe mu bwicanyi buhambaye bwabayeho mu isi yo mu kinyejana cya 20. Byose noneho byaje kurangira hahita hashinga urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho icyahoze ari Yugoslavia ICTY, wari ubaye umwanya w'urubanza. Buri wese agomba kwisobanura no kugaragaza ngo ninde wishe bariya kandi yabahoraga iki, yabitumwe nande. Mu rukiko ruherukamo zimwe mu manza zamamaye cyane vuba aha nk'urwa Slobodan Milosevic ubwe wabaye perezida wa Serbia n'uwa Yugoslavia rwatangiye mu kwa kabiri mu 2002 kugeza apfuye rutarangiye mu kwa gatatu mu 2006, cyangwa nanone urwa General Ratko Mladic wayoboraga igice cy'ingabo z'abaserbe bahamijwe mu rukiko kuba aribo bishe abanyabosnia b'abayisilamu muri Srebrenica agakatirwa imyaka 20 igifungo mu 2017 urwa Radovan Karadzic, cyangwa urwa komanda w'umukroate Slobodan Paljak wakatirwa imyaka 20 igifungo nawe. Ariko mu rukiko gakora ikintu kidasanzwe kuko yahise akura mu mufuko icupa ry'uburozi akagotomera ibona nk'ubone kuri televiziyo zatambutsaga amashusho y'urubanza rwe agahita apfiraho mu rukiko. Ku mpande zose zahuriye muri izi mvururu zasize Yugoslavia isenyutse, n'abantu 161 uru rukiko rwashyiriyeho icyahoze ari Yugoslavia rwashakishaga ku byaha by'intambara byahakorewe n'ubwicanyi ndengakamere, uwanyuma yatawe muri yombi mu 2011. 94 n'abari abayobozi bakuru b'abaserbe muri iyo ntambara ya Yugoslavia
29 ari abakroate, abanyaalbaniya 9 n'abanyabosniya 9, abanyamasedoniya 2 n'abanyamontenegro 2 n'abandi batandukanye. Uko niko igihugu cya nyuma mwese giheruka gusenyuka mu mvururu byakigendekeye. Icyakora by'amahirwe ibihugu byose byahise byigenga uko Yugoslavia imaze gusenyuka uko ari bitandatu bira amahoro biratekanye. Bosnia na Herzegovine, Croatia Macedonia ya ruguru, Slovenia Serbia na Montenegro. Ibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa. Kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo. Niyo mpamvu Speed Freight turi hano. Dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka, naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. Dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge, ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa. Dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi, ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. Mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 132 886 198 66 nabi Kigali mukaduhamagara kuri guteranya 275 78 0852. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu @speedfreight.rw akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. Si byo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu i Kigali tukayamutangira ku ba suppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akabadutumaho. Ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanyabikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight dufite ibiro yiwuna Guangzhou mu Bushinwa, tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed Freight. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. Ibyo ni ibigerwaho turi indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50% na 70%, ibivumbikisho ndetse na asidi ituruka mu bivumbikisho, fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 3.6 muri garama 100 z'ifu ya spirulina, hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi, fibers ndetse n'ibindi. Spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. Nk'ubwo ibitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari, hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata. Wariye cyangwa kanwa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri, cells. Inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. Mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home, imiriri hamye. Mukaduhamagara kandi no kuri 087 31 63 63 23 cyangwa kuri 087 42 13. HFC Limited.